Bifurije umugoroba mwiza aho muri hose ndetse n'ibyo muri gukora byose nanabashimira kandi kuba mukomeza kugenda mureba ama video tugenda tubakiriraho kuri uyu munsi bazaniye inkuru yo muri showbiz ibintu bikomeje kuba rwose uburyohe gusa gusa umukobwa witwa Yoro the Queen kuri Instagram ufite imiteri ikurura benshi ndetse benshi banavuga ko ari umwe mu bakobwa bafite inyuma hagari rwose muri Rwanda kuri ubu icyamamare muri muzika ya Amerika no ku isi hose muri rusange ari we Drake cyangwa Champagne Papi kuri Instagram akaba afollowinga uyu mukobwa w'i Rwanda witwa Yoro the Queen ibintu byatangaje n'abantu benshi kandi rwose ngira ngo murabibona neza ko ari Drake koko kuko iyi account niyo dusanzwe tuzi iri verified nkaba rero ndi kwibaza namwe mbabaza nti showbiz yo mu Rwanda yaba iri kugenda izamuka bitewe n'aba bakobwa bato abenshi mwita abasireye queen cyangwa n'ukwishuka ahantu turagira ubwo ngubwo nagenda mutubwira uko mubyumva ndetse n'uko mubibona mukurikije ko aba bakobwa bagenda rwose bakurikirwa n'ibyamare bitandukanye n'iyi si dutuye mukomeze kugenda mugira ibihe byiza.